None banze Ntayazanye. Ni ukuri kw'Imana ntayo. Nta nzoga yazanye mu gitondo. Ntayo. Ijya hise. Cyangwa yayihaye ka Kazungu umwana. Yayihaye Ubwo ni Manuel. Kazungu. Kazungu ahita yihere Manuel ati Manuel ntabwo yanywa inzoga n'irambeho nari mfite na akanyuma yaba ari umugome mubi. Ha, Ubuse ubu ndabona inka twaza hano. Ntayazanye ahubwo nawe uri kuvuga. Ata yaruzanye ruza rushiririye. Gutinya Imana, njye nari gupfa no kurunywa kuko uburyo nari meze. Ubwo yagukoranye ntabyo. Yarinjiye mu kazi yayo. Bari wakanyweye cyane hano. Ikiganiro. Gutinya Imana se wabonye koko? Yagukoranye. Ahubwo inzoga yaza ejo, vugisha ukuri. Oya, uyu munsi mu gitondo imvura aramutse wawe. None se yaje? Wayibonye? Ryari? Wayibonye? Reka nkubaze ati cyangwa se twavuganye nkubwira ngo nawe ngiye gutuma ari Yari muri Energy. Niba yari muri Energy ubwo yayizanye rata, ntabwo yigeze atuzanira twe muri Energy. Nyine. Cyari. Oya, ndi kuvuga cyari tuvugana, ntuzi ko namubwira ngo ushaka gutuma yageze hano, siko twavuganye cya gihe ndi ku marembo, sinari maze kuzamuka ati gutya ukamubwira ngo nzane iyi ngazi. None se yabonetse? Kirabeshya. Ubu ni iki nawe mu bavandimwe? Tera n'ababeshyi. Azara nakubeshya. Ahubwo Mbese iki kintu ubundi ni ukuvuga ngo Naza n'ifoto. Wazindukanye umwaka uburinda bwira, njyewe nza kumenya ko hano ugafite mba nakwitumiye ak'igihumbi sikari ku mazi asa Yegura. muri ramvu. Ata yakazanye. Ahubwo Abandi bana mu bana. Ndava hano ntwaye nimero yawe. Atarakubeshya. Nzamuhamagara ukanzanira. Nta nzoga yigeze iza. Reka Manuel we. Mbese riyese. Baseriye. Murabeshya. Utinya Imana wayibonye. Oya, ni ndayiguhereza mu gitondo. Yambwiye ngo yibikire, urumva? Wowe- Yayimubikire. Wowe se wowe urayibika? Manuel nayimuhereye hariya kuri gate arabeshya. Sinzi imibonye. Ariko nibyo rata yaje mbona imvura itamukoraho nkajya ngira ngo yitwikiriye shitingi abateze umuntu byagenze bite, ubu niyo mpamvu. Ko mu itora umuntu yambaye isengeri ko ari ubushyuhe. Noneho twagiye hirya mu biryo. Yambaye umupira none yambaye. Yeka twageze mu rugo imvura ikuba agahita yambara isengeri. Ndabati Diya ndakugarukiye, ibyo uvuga ni ukuri, hari ubwo wasa wabibonye rata. Basigaye uvugisha ukuri Kandi ni utabeshya. kukuvuga ahubwo ni uri kubeshya. Ikimenyetso kiri. Kiri. Njyewe nishyuye amafaranga y'inzoga wari banyweye yari angahe? Uhamagare Godafe. Akira. Zana iri irimo amayinite. Diya, ntabwo wavuga ibintu ubeshya ubwo wabibonye rata. Oya, kubeshya. Ukuri kwawe ndakwemeye. Aba ntabwo yakubwiye ko yamusigayemo 100. Dore telefone yawe iruzuye, ntabyo yuhaye. Yesu eh. Yanditse batiri. Kigende hanze umva. Ipisi ni iyanyu? Jyana, jyana, jyana. Ni iyanyu? Ni iyanyu? Wowe urayitinya yigeze kure. Aha. Birashoboka, ntabwo wakubita ipisi muri salo. Wabona yarigiye kumurira mu Amakosa. buriri akiri umwana none. Ni amakosa. Ntabwo wakubita, ngenda yikubise nagira ngo Nyine ngo uri kwirunguruka. Nayirungutse gusa. Abonye Diana ayikozeho. Ugahita undeba. Ntihamagara. Ari ikimenyetso nka cya kindi cya Kazungu none. Urebe amakosa yari abanje gukora. Kazungu ashobora kuba ananywa itabi. Iyo ugiye mu rusengero ukoresha imoso. Abanje ngo Ni nyinshi ahubwo, dore n'iyo urwirungu iraje. Iyo ni gitare. Ede ngaho. Sohoka zanye muri burere nta. Amaboko. Sohoka twagiye. Yireka ariko turebe ikintu ifata. Cyaje ko ari ukuza kwikuba ku bantu. Sohoka. Ariko ikintu nkundira ipusi ni kimwe. Ipusi ntigira umwanda habe na mba. N'imbaragasa nta pusi Ntayo wayibona. Ntayo wayibona. Ahubwo imbwa niyo igira imbaragasa. Umbabarire. Ha, ndi umunyamahanga. Banza ufate amakuru. Iri buze kuvuga. Uyu ni uri kuri FM se? Yesu Yesu. Uzi iyi ngiyi bajya kuyizana, uzi imbeba zari zirimo? Muze muzishyitse amata utayanywa buriya nta mata anywa. Ubwo ni- Mu gitondo anywa amata. Ugenda ujya kuyangurira ko nta.